Diane Rwigara rero yabwiye BBC ko yafashe icyemezo cyo kongera kwiyamamariza umwanya wa Perezida wa Repubulika mu matora azaba muri Nyakanga uyu mwaka. Amatora nyine ya Perezida wa Repubulika turabizi ko ari asigaje amezi atagera kuri atatu. Diane Rwigara ubundi yaherukaga kugerageza ibingibi muri 2017 mu matora aheruka n'ubundi, ariko kandidatire ye yanzwe na komisiyo y'amatora mu Rwanda ivuga ko yakusanyije imikono mihimbano y'abantu basabwa kuri buri karere kugira ngo umuntu yemererwe kuba umukandida wigenga ku mwanya wa perezida. Ubundi muri buri karere imikono sinibuka neza ariko ni mikono iri hejuru ya 600 abantu 600 muri buri karere hari. Ndaza kubirebaho neza ntaza kuba ndi kubatuburira. Urumva Diane rero yahakanye ibivuga ko yari yujuje ibisabwa kugira ngo yiyamamaze, ahubwo ko yavanywe mu biyamamaza kubera impamvu za politiki. Avuga yuko n'ubundi imbaraga za politiki ziri z'ubutegetsi bw'igihugu cy'u Rwanda zemfriwansa cyangwa se zitera icyugazi izindi nzego zose zirimo na komisiyo y'amatora, bityo ko komisiyo y'amatora itashoboraga kwemera kandidatire ye kandi yashyizweho igitutu n'ubutegetsi buriho. Ubutegetsi we adanatinya kuvuga ko ari ubw'igitugu. Uyu munsi ntabwo yasubije ibibazo bigiye bitandukanye byabajijwe yabajijwe n'ikinyamakuru BBC ku bijyanye n'uko kongera kwiyamamaza, gusa yemeje ko ari byo koko ko agiye kongera kwiyamamaza. Muri 2017 mbibutse ko yatangaje ibibazo bitandukanye mu Rwanda ashaka gukemura aramutse atowe, ariko amaze gutangaza iyo gahunda ye hakurikiye ibikorwa bitandukanye byo kumwibasira ku mbuga nkoranyambaga mu buryo bugiye butandukanye nk'uko we abishinja. Aravuga ati nkimara kwiyamamaza abantu baranyibasiriye, ndetse yemwe hari n'ibyaha yatangiye gukurikiranwaho ari we ndetse na nyina na murumuna we witwa Anne Rwigara uherutse no kwitaba Imana, ngo baregwaga ibyaha byo kunyereza imisoro, ibyaha bo baje guhakana. Kuri Diane ariko ho hiyongeragaho n'icyaha cyo gushishikariza rubanda ngo kwigomeka ku butegetsi buriho mu Rwanda, icyaha yahakanye kandi yagizwe umwere kuri ibyo byaha. Byitezwe ko rero no kuri iyi nshuro Rwigara nashyira kandidatire ye hanze ngo tuzareba icyo komisiyo y'amatora mu Rwanda izareba niba ibyo bisabwa umunyarwanda ugomba kwiyamamariza kuba perezida wa repubulika niba byujuje bizasuzumwa uko byamera kose. Kuba waravuzwe cyane ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se kuba hari ibintu ushinja leta, kuba hari ibyo utishimira mu gihugu, kuba nyine ntago bikuraho ko hagomba n'ubundi gukurikizwa amategeko n'amabwiriza byo bigomba kuba bikurikizwa, bigomba gukurikizwa. Amatora rero ateganyijwe mu kwa karindwi kugeza ubu rero abifuza kwiyamamaza bazwi harimo Perezida Paul Kagame usanzwe ari no ku mwanya wa Perezida, Frank Habineza wo mu ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda Green Party, Democratic Green Party. Abandi bifuje kuba abakandida kandi batavuga rumwe n'ubutegetsi nka Victoire Ingabire nawe yari ari kuvuga ko aza ashaka kuziyamamaza. Urabizi ko urukiko rwavuze yuko impamvu agaragaza z'uko yahanagurwaho ubusembwa zitumvikana, so we yabaye exclu already kuko nyine amategeko mu Rwanda ntabwo yakwemerera kwiyamamariza kuyobora igihugu ufite ubusembwa. Ufite ubusembwa. Ubwo busembwa rero yaburanye agamije kubukuzaho kugeza iki gihe urukiko rwavuze yuko ubwo busembwa bugumwaho kandi icyo cyemezo kitanajuririrwa. Urumva ni ukuvuga ngo we yarangije kubibona ko nyine afite ubusembwa kandi nuwo bita Bernard Ntaganda. Bernard Ntaganda we ntago akiri mu kibuga, urebye ntago yigeze anagaragaza yuko kuri iyi nshuro yifuza kwiyamamazwa. Undi ahubwo ni Mpayimana Philippe njya numva niba yaratanze kandidatire ye, ubwo nawe tuzareba. Diane rero ari mu kigero cy'imyaka igera kuri 42 akaba umukobwa wa Assinapol Rwigara umunyemari cyangwa se umukire wapfuye muri 2015
nanone mu buryo tavuzweho rumwe ikintu kizwiho nuko uyu muryango wa rwigara ibintu byinshi ushinja ushinja guverinoma cyangwa se ushinja ubutegetsi buriho ku buryo yemwe n'urupfu rw'umubyeyi wabo bavuga bati ntibisobanutse nabyo ati dufite n'ibimenyetso by'uko atakoze impanuka ati yarishwe ariko ni ibintu byose bigaragara iyo fact zigaragaza yuko ibyo bintu atari uko byagenze ni kuvuga ngo bazamushyira ubwo busembwa oya kugeza ubu ngubu nta cyaha akurikiranweho urumva ibyo yaregwaga mwe yabigizweho umwere ibindi byarebaga umuryango we na za business zabo kuko nibyaha byo bigomba kuburanishirizwa mu ntuza nubwo ari penal ariko iby'imisoro urumva nyine babibazwa ukundi ntago ari byo byatuma umuntu atiyamamaza urebye ariko nidukurikirana neza ubwo tuzareba ese koko ari seri ubundi byari kuvuga ari seri azaba seri yari uko agejeje impapuro zisaba kwiyamamaza kuri komisiyo agomba kuzana iyo mikono yaba agomba kumusinyira muri buri karere n'ibindi bisabwa liste bisabwa abakandida ntago nabyibuka kuko sinigeze ngira gahunda yo kwiyamamaza nta gahunda mfite yo kwiyamamaza niyo mpamvu ntibuka neza mu mutwe liste kwita mu bantu b'inyoza dufite hano wowe nta kuntu wajya mu badepite nawe tukakujya inyuma oya nibigenda neza wenda inzego zitureberera zikabona hari umusanzu natanga mu rwego runaka wenda nazasohoka ku gipapuro cy'umuhondo hari uwo bitabera se kandi aho rwose bampamagara nakwitaba n'ingoga pe ngatanga umusanzu wanjye ntizigame komisiyo y'amatora mu rwanda rero ivuga ko abashaka kwiyamamaza ku mwanya wa perezida w'u rwanda n'umwanya w'abadepite bagomba gutanga kandidatire yabo zabo cyangwa se zabo ku hanagwanditse kuri komisiyo hagati ya tariki 17 za Gicurasi no kugeza kuri 17 kugeza kuri 30 Gicurasi yego ubwo rero nyuma y'itariki ya 30 nyine ubwo urumva bizaba amakandidatire yabo zaba yarakiriwe abo komisiyo y'amatora izaba ifite bazaba ari abo ngabo bizaba bibaye turebe iyi nkuru y'ubu bujura nubwo bwose tuvuga ngo ni Rusatira umurenge wa Rusatira mu karere ka Huye ntago ariho honyine ibi bintu bigaragara twarabibonye ko hari abikarongi bavugaga yuko ngo batanguranwa n'ibisambo bakajya niba ari ibitoki niba ari ibishyimbo niba ari imyaka runaka itarera bagomba kujya kuyisarura itarera kuko barekeye aho ngo yere ibisambo byayisarurira ibisambo nibyo bihita bijyana rero twari twavuze muri Karongi none no muri Huye byagezeyo yego ibi rero ni ibintu bigaragara nk'aho hari insecurity alimentaire mu baturage mu karere ka Huye mu murenge wa Rusatiraho abaturage bivugira ko hari barembejwe n'insoresore agatsiko k'amabandi cyangwa se k'ibisambo bitwikira yaba ijoro cyangwa se no mu kumanywa bakajya mu myaka yabo bakayiba hanyuma bakaza kuyigurisha ku giciro giciriritse cyane ahantu bamenyereye ni mu dusantere twaho ngaho za Rusatira niho baza kugurisha iyo myaka bibye hanyuma bamara kuyigurisha tayarayo babonyemo yose apfa kuva avamo inusu y'akabenzi bagahita bajya kukokesha ngo zamushikake n'akabenzi ubundi bakanywa n'inzoga z'ibyuma n'ibiki byose ni byinshi abaturage rero bakaba bavuga ko usibye imyumbati yibasirwe cyane n'igitoki niyo cyaba ari icyana cyangwa se igitoki kiri kwana nacyo ntibagisiga ngo hariya ngo n'imyumbati rega ikiri ngo nta muntu uzi imyumbati weze kuko ngo iyo barindiriye ko ijya kwera barayijyanira numva bino bintu nabyo rero ibingibi ni ibintu bituma abaturage bavuga ko biri kubateza inzara uretse ko n'abagiye kwiba nubwo bwose banyweramo inzoga ariko buriya nabo baba bafite inzara byanga bikunda cyakora umuyobozi w'akarere ka Huye Ange Sebutege avuga ko abaturage bakwiye gutanga amakuru arambuye ku bagize iryo tsinda ry'abisambo bisa naho byabigize akamenyero kugira ngo batabwe muri yombi
avuga ko rero uretse n'ubujura bw'imyaka n'ikindi kintu cyari cyo cyose kintu kitwa ubujura kintu kitwa ubusambo rwose ni icyaha kandi gihanwa n'amategeko ni nibintu bigaragara hirya no hino ku buryo iyi nzego z'imitegekere yegereye abaturage nuko ngo umurenge akagari mudugudu badakoranye na za nzego zabo z'umutekano zo hasi ngo bakomeze guhererekanya amakuru akenshi usanga hari ahantu ubujura bukabije rero nabo batangurire hafi bitaragera kure kugira ngo turebe ko iki kibazo cyakemuka rwose muri rusatira ariko n'utundi duce nyine ubwo dusanzwe dufite ibi bibazo